cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu mako ndaje mu rakakanya kugira ngo tuganire kandi tuganire nyine byabindi bisanzweho murabizi ko ibyo wacu ne byinshi cyane ntiwabumenya ubwoko bw'ibiganiro ushobora kuganira ko bukene uko bwije niko ugenda wunguka ukunguka ibintu byinshi cyane ukibuka byinshi ibindi ukabyibagirwa ibyo wateguye ukumva rimwe na rimwe umuntu rero wundi arabivuze ugasanga igitekerezo cyawe si wo kisangije ahubwo n'abantu benshi benshi cyane iby'iwacu biragoye ubwo rero bivanye n'uko nyine iby'iwacu byabonywe na benshi niyo mpamvu akenshi na kenshi arijye wumva umuntu avuze ku nyine ukavuga ati ukuri yabivuze siko yategerezwa kubivuga ahubwo abiciye hejuru awo ntashaka kubivuga ukuri kubera ko mu mitwe yacu harimo ibintu byinshi cyane ariko ndahamya neza ko ntabwo akenshi iyo twibeshye cyangwa twihenze kenshi dufite ishavu akenshi dufite amagambo make akenshi dufite byinshi tuvuga si uko tubivanga tubishaka by'iwacu rero bisaba kubihoramo buri munsi kugira ngo wongere kandi ubiyungurure kugira ngo ugere ku munota wa nyuma aka kanya rero ntabwo nshaka kujya kure ahubwo hari utuntu tubiri nshaka kuvugaho akambere nuko tugomba kumenya ngo ninde turwana nawe nitumara kumenya turwana nawe hari ibintu tutagomba gutinya ninde turwana nawe umuntu turwana nawe rero tugomba kumumenya icyo nicyo cya mbere ikindi ninde badutumaho ninde turwana nawe iki ni ingingo ya mbere ariko ninde turwana ninde badutumaho iyi ni ingingo ya kabiri ndagira ngo si ninde rero kuri ibi bintu ninde bantumaho ndagira ngo ibintu tubanze tubimenye kubera ko hari igihe akenshi abantu dukomeza twivuruguta mu bintu bidafite inyungu cyane nubwo biba bifite inyungu ariko hari ibyihutirwa cyane umuntu turwana nawe turabizi neza ko ni umwicanyi umuntu turwana nawe turabizi neza ko ntagira uwo atinya niba urwana n'umuntu ushobora gufata ibihumbi 350 by'amadolari agapakira umuntu mu ndege amukuye muri amerika agakodesha indege agafata umupasiteri wa wundi w'imisaraba wa wundi uhuza ijambo ry'imana mu kanwa uwo muntu agakoyodiye yarangiza umuntu bakamuterura hano ahangaha nicaye rega mvuye hano njya hano san antonio ngira ngo munyibutse sinkunda kujya san antonio ariko ngira ngo n'amasaha atatu n'imodoka mvuye noneho akavana umuntu agahaguruka mpaka akagera i Kigali murumva iyo tekinike uwo muntu murwana utekereza utwo tujambo twiza icyizere umuntu aba yahawe urukundo aba yeretswe tekereza noneho ubwitange buba bwagiye bubaho tekereza kwa ngo umuntu ufite mu mutwe abara azi neza uwo barwana nawe ariko bagaca mu ruhande rw'ibyo yishimira kugira ngo bamujyane n'ibyo yifuza kugira ngo bamujyane bamugeze aho bagomba kumwicira urubozo iki kintu ni ikintu kigomba kubahereza ubushobozi bwo gushobora gutekereza uwo murwana nawe ninde tekereza umuntu urwana nawe ni wa muntu uva iyo bigwa iwacu akaza azanye bagashaka umwana w'umunyeshuri mpaka bakamubona n'uwo mwanya bakawusaba uwo mwana ashobora kuba ari umunyarwanda amata ari umunyarwanda ariko aje mu ishuri ry'aho umwana wa rusesabagina yiga kugira ngo azafate ayo makuru ashaka niba ari uburoza bumwe niba ari gukurikirana ingendo ze kugira ngo bamwice ibyo bintu uwo muntu murwana nawe uri kumutekereza uri kumwumva kubera iki murwana kubera iki aguhiga nuko byanze bikunze nawe ibyo wabonye ntushobora kubiceceka ntushobora kubivunja ubusa ntiwabigurana ubusa ngo uceceke ibyo rero amaso y'abatangabuhamya nicyo kibazo kuri FPR nicyo kibazo kubera ko niba umuntu ashobora gukora ibishoboka byose agakora ibyo bintu agafata bije y'abenegihugu
akayimarira muri ibyo nite ku kubapfakazi nite ku mfubyi nite kubashonje nite kubarwaye abaganga bakabaho badahembwa abarimu badahembwa abasirikari badahembwa tekereza izo mbaraga rero mbere yuko uzana imitetu uzana n'ibintu bisa n'iby'abahererezi n'ibikinibi banze utekereza umuntu aho abapasiteri bagera bakabona ibiri kuba bakagira ubwoba bagapfukama abandi bagasingiza bazi ko ari umwicanyi ariko kugira ngo baramuke nuko bagomba kuvuga iyo nkuru uko nguko ko ari umuntu mwiza ko ari umwami w'abami ko nta wasa nawe pasiteri muzima agahaguruka ngo ntabwo bishoboka ko uyu muntu ataba baba wa taifa baba wa taifa maana yake ni nini baba wa taifa nimuza kumva iki kintu nimwumva iki kintu baba wa taifa twamugiranye nande munyibutsa bazi abiruka history hano muri Amerika umuntu wakita nta baba wa taifa ni Abraham Lincoln sinzi uwo muntu muze kunyibutsa niko ubwonko bwanjye buri kumbwira tuzi ko hano habaye aba heroes benshi cyane abantu bitangiye igihugu benshi cyane nuko byaba biri kumena maraso muri ba bandi nyine nkuko wacu bimeze ariko hari uwo bituko hari igikorwa aba yarakoze none turebe ibikorwa bishobora gutuma umuntu w'umupasteri umuntu atari umwenegihugu asanzwe nka ba mako umuntu akomeye ba bandi bafite za mpapuro zikomeye ahazi neza imibyimba y'abantu bagiye bayitoragura mu ibarabara ahazi neza ko abantu bagiye babica ku manywa y'ihangu bakabazika abandi babona ahazi neza ko bamwe bagiye batwikira mu mazu ariko akavuga ati nta wakoze ibirenze ibi ngibi uyu reka tumwite baba wa taifa baba wa taifa manake ni wa muntu yitirwa igihugu kuko niwe yatumije igihugu kibaho niwe ndoko icyo gihugu akakivana mu butamenya akakivana mu bujiji akakivana mu bukene akakivana mu mwiryane nta moko ariyo baba wa taifa mfano wa karibu ni Nyerere Tanzania wa Nyerere ni Nyerere wa Tanzania zamani. Sasa noneho niba Nyerere yaritiriwe baba wa taifa nuko hari ibyo bamwibukira harayo igihugu cyari kigeze harayo igihugu cyari kiri abatanzania baremera bati uyu muntu rero reka tumwite baba wa taifa ariko kandi twibuke neza tumwite se w'igihugu ya se w'igihugu ariko twibuke neza ko buriya Nyerere nawe hari abatanzania benshi cyane yari gishije ariko barabirebye baravuga ati okay tufashe kubyo yakoze ni naho ibi uko yabigize turasanga ibyo yakoze sibyo bibi cyane kuruta ibyiza yakoze namwe mumbwire rero aho umuntu atinyuka agafata umuntu wishe amamiliyoni y'abantu si ukwica gusa yambuye yasenyeye bamwe yabazuye bamwe yababujije uburenganzira bwabo kubaho nk'abenegihugu uwo muntu yasahuye Kongo akazana ibyo asahuye akabitereka aho ngaho waheza ngo uyu rero niwe baba wa taifa uribaza ko abo bantu bavuga ibyo bintu nabivuze mu kiganiro cyaheze mu ijoro naho byari kungora uribaza ko abavuga ibyo bintu batarwana n'imitima yabo ariko baravuga ati nakundi rero mbigire gute nta bushobozi mfite ngo mwice nta bushobozi mfite ngo mukureho bagatuma rero bagapfukama bakemera ibyo ngibyo kuvuga ibyo bitabapfu none umuntu ari ahangaha muri Amerika aricaye gusa we aradamaraye umuntu ari aho i Burayi aricaye aradamaraye kandi aravuga ko ari kuri uru rugamba umuntu araza avuye he akakubwira ati genda generali jyewe nakoreye inzego z'ubutasi reka twifatanye tujyane mu rugendo rumwe turwanye kariya gatsiko umuntu ntumuzi ntakuzi kubera ko azi inzira yawe n'ibyifuzo byawe bo baranabizi neza inzira yo kubarwanya kubera ko nibo bazi ibyaha bakoze ibyo tuzi n'ibyo tutazi bo barabizi hari igihe baturuka muri iri rembo ama bakazana muri indi rembo kubera ko bazi neza ibyo bakoze kandi bazi neza ko amaso yacu ashobora kuba yarabimenye kuko hari ibindi tuvuga abatanga bamwe bavuga bo batari bazi neza ko hari abantu babyibuka ibyo bintu mubimenye iyo umuntu arajya muri iyi nzi ugasanga hamwe ari guteta
ahandi ari gusoka uko abonye ahandi ari kwitiranya umwanzi ariko ari gufata umuntu bamutumyeho ahubwo niwe ari guhereza raporo za buri munsi z'ubuzima bwe bwa buri munsi niwe abona ko yabishobora kurusha abamaze imyaka mirongo bari kuri uru rugamba ahubwo umuntu ageje mu gatondo ugasanga wa muntu umuntu amakizere barantunga ntabwo ndi kubasimanga cyangwa se ngo mbishime hejuru abo byabayo nk'akarorero ntunze uwo Frank Mugisha ntabwo aribyo ngomba kuvuga ni benshi cyane abantu baje nka ba Frank umuntu akaza kubera ko mwebwe ubwaje aririmba indirimbo nk'iyanyu umuntu mugahita mumutereka mu mugwi mwatangiye kandi umugwi umaze imyaka mugatereka umuntu agafata raporo zose akazibangatana na wa muntu murwanane kubera ko hari ibintu mwitiranya bagomba gukora ibishoboka byose mbere bashobora no kuza nabo batanga ubuhamya ko biciwe kandi ugasanga bariciwe koko akavuga ati dore papa bamutsinze byagenze kuriya ariko umuntu mu by'ukuri ari kuri misiyo ntabwo bagomba gukoresha umuntu ameze nk'amako kirazira kiziririzwa banze umenye umuntu ngo muhanganye ngo ninde muhanganye ni izihe nzira agomba gukoresha banze urebe impamvu uwo muntu ari kukwikururaho cyane banze umenye amamuko y'uwo muntu nk'amako ntabwo mwakwirirwa kumubaza iyo bari gukina kiza agwa rugana rwabo ngo rumanuke ipindura rwerekeze mu bweyeye hariya ni sawa ariko nibyo ntibihagije ko bagi babona mako ntibihagije kubera iki mako atavugana n'izo nkotanyi ubundi ati muzagende mugere no kwivuko ubundi muvuge ko kiriya kugira ngo mako yinjire opposition ariko ntabwo ari aka kanya mako yabitangiye ryare urugendo rwa mako n'urugamba byatangiye ryare ejo bataza kudutumaho abandi bantu bagakora utugende dore ngo bagi wabo ngo na seka bwana dore bagi wabo na nyira kabwana dore bagi wabo na semazi dore bagi wabo ibyo ntibize kuba ugwitwazo tangira zamani walikuwa wapi uwo muntu yari ari hehe hambere hose ibyo ntibize kuba ugwitwazo kubera ko aha n'ubundi mutego iyi ni iyindi turufu ejo mu gitondo bagiye kubashwaramo baturangaze ngo abarwanya igihugu bose reka da banze umenye ngo umuntu yavuye hehe byagenze gute yatangiye urugamba ryari yabanye n'abantu banze umenye umuntu amagrupe kwanze y'abantu agendana nabo numara kumenya amagrupe y'abantu agendana nabo uraza kumenya ngo ninde ariko umuntu ntuzi wabo ntuzi kahise ati ntuzi yabanye n'abandi ntuzi ibisano yari afitanye n'abantu umuntu araje mu gatondo nanakubwiye yavuka ngo twabonye ngo umuntu ngo akomeye cyane kuri urugamba oya siko biri nta nubwo ariko bitegerezwa kumera ikimunyumve neza okay icyo rero kuri ibi ngibi kuri ingingo ninde turwana nawe banze umenye ko umuntu turwana nawe ashobora gutanga n'umwana we hejuru y'uwo ashaka ntabwo byoroshye abatesi ni twebwe ashobora gutanga umwana we kugira ngo ibintu bijye mu buryo bakeneye umutekano bakoze ibyaha byinshi cyane kandi yewe mu by'ukuri uburyo barwana ntabwo nshobora kubaseka kuko biragoye kuko tekereza kuba wayise umucunguzi ejo bakaza gusanga uri umurimbuzi uwo murwana nawe ni wa wundi yambaye ingofero y'ubucunguzi kandi ari kubona ko iri kujya mu burimbuzi rero niyo mpamvu agomba kurwana ahenereje mama ko batacengeka n'abandi bakarimbura imiryango yabo abandi bakabakeneza ibyo ugomba kuba ubyiteze witeguye iki ni iki cyo gishobora kukugondoza ngo kikuvane muri urugamba yari ababafashe mwemenyo kama papa wawe mama wawe bakamushyiraho intambi bakamubwira ati bwira umuhungu wawe bwira mukuru wawe bwira nyoko wanyu ko niba adacegetse muri ibi bintu uyu munsi turakwica aronke ntukuri kwa upande wangu mimi sijyari jyeyi wanjye ibyo ntumbwire kubera ko ndabizi neza ko n'ubundi abantu ntibariho hari amamiliyoni y'abantu atariho kwa makorero ndumva ibyo nabivuze kuva kera reba rero umuntu ameze
itika afise itikadi nkingi ya mako kugenda hobyo hobyo uri kumwe ya mukabara utamenye eh uri kurasambana n'umuntu utamenye kubera kubakweretse ngo ni mwiza muhuri yaho ngaho muri pari ati urya mwana arahiye nawe ukagenda wirukanka utazi muri bisi yavuye muri Arizona yavuye mu Bubiligi yavuye mu Rwanda aturiye mwana arahiye oho be nashize mu ntunzo nashize mu ibarafu nshyira muri frigo okay ibyo rero ibyo ni ibintu abantu bagomba kumenya ni ibintu abantu bagomba kumenya pana kuza abantu bonona ibintu kuza muri urugamba nta nubwo ari uguhuka ariko ngo tubishinze abandi gusa tugomba kubanza tugakora ubucukumbuzi tukamenya aho ndumva kuri iyi ngingo ntabwo nshaka kujya kure ahubwo nongere noze ninde nyine bantumaho bazantumaho wa muntu ukina umukino nk'uwo mako akina wa wundi baniha kumwe wa muntu afite ibimubangamiye hari umuntu badashobora kuntumaho hari umuntu uvuga ati ibyo njye sinshobora kubijyamo hari abantu badashaka no kugaragara baba ari mwebwe murwanya abo iyo leta motozi n'abari muri opposition ntashaka kujya ku ruhande na rumwe hari abantu dufite bameze uko ntashaka ibyo bintu uko bimugeraho gusa igikuru ni uko avuga ati hari igihe ibintu byahinduka ejo nkigaragaza sava abo bantu barahari ni benshi bene uwo muntu wese bantuma wa muntu afise ingendo nk'iya mako wa muntu atambura nka mako niyo bazantumaho wa muntu afite uburyo yigaragaza wa muntu yigaragaza muri ntuze mwabuko kuri za social media n'ahandi uwo muntu we bazagira wa muntu akunda kubigaragaza no muri pari aho yagiye ku minsi mikuru ku bugeni ku maziko ahantu nkaho uwo muntu niwe bazantumaho kuko arahagera akabivuga mu ruhame byose icyo bisigura mwitonde ubwo rero banza umenye ngo ninde murwana nawe reka ncunguze uburyo umwete nubwo iyi ngingo ntari navuze ko nyivugaho hari iyindi ngingo gisobanukiwe hirya hejuru yazamuye avuga neza ko tugomba kwita ku bantu bari mu Rwanda bwana gisobu uzi ko ndakwemera kandi mu by'ukuri amajambo yawe ari mu bwenge kandi ni amajambo menshi cyane ufata umwanya ugasesengura ibintu ufata umwanya ukagira ibyo ukora ariko ibintu byo kuvuga ngo twohereze amafaranga mu Rwanda oya amafaranga ajya mu Rwanda niyo FPR ikoresha amafaranga ajya mu Rwanda narabivuze amafaranga ya GoFundMe y'amafaranga aya ngaya abantu bohereza y'umurengera reba nko kohereza amafaranga y'umurengera ngo ugiye gufunguza umuntu foriyo ibi bintu simbyumva hari ibintu bitabiza mu bwonko bwanjye ugafata amafaranga 200 ndagafata 100 ndagafata 50 ariko bakubwira ngo terera amafaranga yawe aba bahungu bitwaje ifumba baterere rekada ahubwo wakohereza amadorari 50 ukagenda uvuga ko bamuhaye 1000 ntimwongere guhereza amafaranga warangiza muri mind yawe umuntu akaza akagukina akakubwira ko FLN ntahiriho nta kimaze kwa ugarije nzabikora umuntu akavuga ngo mwoheze amafaranga ngo yo kugufasha runaka no abantu bakeneye kurya no kunywa does it nta bindi bintu bindi bya leaks nta bindi bintu byo kuba ngo abantu bakeneye umutungo ngo bakeneye ibiki ariko rero iyi nzara nimara kubakanda bakamenya ubateje iyo nzara niho bazabona ibyo tubabwira ibyo tubabwira ari ukuri ibyo tubabwira ko nta mikino irimo aka kanya umuntu niba yicara akabazi ko afite mwene nyina muri Amerika amurungikira idorari 1000 buri kwezi kuri wabandi bagashize undi akabazi ngo amadorari 100 ngeraho nta nubwo bakibuka ko umuturanyi washonje abana b'umuturanyi bayura buri munsi bicaye ku muryango bareba iwabo ntibabibona warangiza ngo umuntu ugiye kumurungikira amafaranga uremuhereza akirirwa ari wa wundi agura amasaha apostinga ubwoko bw'amasaha n'amatelefoni nta kandi kazi no kujya kurima ngo arimo umutabumwe ntabyo ashoboye
uwo mureke abanza menye abikore byanze abihinge babirandura namara kubinga bakabirandura nabijyana mu isoko bakabimena najya kubicuruza bakayimena azamenya ngo koko ya leta nimbi ibyo bintu ndabibabwiye abantu uwo mugambi ndabizi neza nange bashobora kungondoza bakavuga ati dore nyo karapfuye none ko apfuye kutoreje n'amadorari 200 ariko mama ntazahora apfa buri munsi data ntazahora apfa buri munsi mwene mama ntazahora apfa buri munsi ariko kuba ngo ya mafaranga ngo oya niba ryizo dodo nizishira ubundi babaze leta aho ibiryo biri nibanywa amazi natangira kubagaruka batangire kubaza leta aho ibiryo kurya biri ko bahoraga bahinga bakarya bagahaga nibizirika imikanda munda nibyanga bayiziture bajya kurya ibyabo ngabo bahunitse bitari ibyo rero abwana gisovu ntabwo byashoboka kuko ibintu turi kurwana nabyo birakomeye je numvaga aho iyo nzara nimara kubagera imaze kubagera mwino niho bazavuga ati burya oya nange ntaza gupfa nkaho ndiyishwe n'inzara reka duhaguruke tujye kubaza ibi bintu ndumva rero mu magambo make ntagiye kure nibwo butumwa nshobora gutanga aka kanya niyo majambo nari mfite arikiganiro nari napostinze nza kubakorera live ariko nkabona ko uburyo buri kumbana buke n'umwanya ukabumbanye mu kirero muri iminota nari mbonye yakaruhuko yumvuza ati reka nkore iki kiganiro kugira ngo ntaza kurana ideni ryanyu murakoze mugira mu Imana ya umukunzi wanyu mako tuzongera bye sigarane n'aka karirimbo nubwo mbona nta mwanya wa karirimbo mfite ariko nshobora kugerageza nkareba ko byashobokera ubwo naho mu yandi masaha ama undi munsi.